Haleluya! Ndizera ko muguwe neza mu Mwami wacu Yesu Kirisito. Imana ibagirire neza. Bene data, uyu mwanya ndashaka ko dufata umwanya wo gusenga, wo kwiyubaka mu mpemu zacu, mu mwuka wacu, mu izina rya Yesu Kirisito. Ibi bihe turimo, Satani ari gukoresha imbaraga zose, ubwenge bwose, amayeri yose kugira ngo asenye ubuzima bwacu, asenye itorero, asenye abizera, akure abantu mu itorero abatwara mu isi. Ariko ntabwo dushobora kubyemera nk'itorero, nk'abakristo, nk'abavutse ubwa kabiri. Mureke natwe dufate ibihe byo gusenga, dufate ibihe byo kwinginga, dusabe Imana idusukemwo umwuka wo gusenga, umwuka wo kuramya, umwuka wo kugendera mu ijambo ry'Imana, mu izina rya Yesu Kirisito. Bene data, ntabwo tugomba gutsindwa na Satani, ntabwo tugomba gutsindwa n'ibihe, ntabwo tugomba gutsindwa n'abadayimoni, ntabwo tugomba gutsindwa na kamere, ntabwo tugomba gutsindwa n'irari, ntabwo tugomba gutsindwa n'ibyaha, kubera ko muri Kristo Yesu hari ubushobozi Imana yaduhaye. Haleluya! Bibiliya mwibuke iravuga ngo abamwizeye bose yabahaye ububasha, haleluya, bwo gucika abana b'Imana. Hari ububasha twahawe umunsi twemeye kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Icyama muri uyu mwanya, icyama muri uyu mwanya, haleluya, ugakonekta ku mwuka w'Imana, ukifatanya n'abamarayika, ukifatanya n'abera, ukifatanya n'itorero, tugasengera ubuzima bwacu, tugasengera imiryango, tugasengera igihugu, tugasengera isi n'abayituyemo, kugira ngo batabagwe n'Imana. Inzira imwe rero ikunda, inzira imwe ishoboka, ni ugufata umwanya wo gusenga, ni ugufata umwanya wo kwinginga Imana mu izina rya Yesu Kristo. Fata umwanya usenge, fata umwanya winginga Imana, fata umwanya utakambira itorero ry'Imana, fata umwanya utakambira umuryango wawe, ingingira itorero, ingingira ubuzima bwawe, ingingira umuryango wawe, sengera abana bawe, sengera umugabo wawe, sengera abavandimwe bawe mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana mwibuke riratubwira mu Bitesaloniko ba mbere igice cya 5 umurongo wa 17 ngo musenge ubudasiba, musenge ubudasiba. Haleluya! Sinzi ibihe wewe ufata byo gusenga Imana, sinzi umwanya ufite wo gusenga, wo kwinginga Imana, ariko reka nkubwire isi tugezemo, aho tugeze hari imbaraga nyinshi zitugwanya, hari byinshi bidukurura, hari byinshi bidukwega, bishaka kudukura mu nzira z'Imana. Ariko hamwe no gusenga, my God, hamwe no kwinginga Imana, hari ubutabazi bw'Imana, hari ugutabagwa kw'Imana. Ariko biradusaba gusenga, biradusaba kwinginga Imana in Jesus mighty name. Twemerewe gusenga, twemerewe kuramya Imana, twemerewe kuvuga Kristo, ariko hamwe no gusenga imigozi iracika, hamwe no gusenga kamere ziragenda, hamwe no gusenga imbaraga zatugwanya ziraduhunga, hamwe no gusenga hari ibitangaza bikoreka mu izina rya Yesu Kristo. Muri uyu mwanya, in the name of Jesus Christ, ndatura umwuka wo gusenga, ndatura umwuka wo kuramya mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Mae ketelesco parasoya, mu izina kelebobo sato, mu izina rya Yesu Kristo. Mwuka wo gusenga ukumanukire muri uyu mwanya, mwuka wo gusenga ukumanukire muri uyu mwanya, imwemu yo gusenga ikumanukire muri uyu mwanya in Jesus mighty name. Imbaraga zakugwanya, imbaraga zakuza gusenga umwanya uhagije, imbaraga zagutsinda uyu mwanya ndazinesheje mu izina rya Yesu Kristo in Jesus mighty name. Imbaraga zigwanya itorero zitsindwe, imbaraga zigwanya abantu zibabuza gukizwa zitsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zaboshe umugisha wawe, imbaraga zaboshe ibitangaza byawe zitsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Wakira ubutsinzi bw'Imana, wakire kunesha kw'Imana, wakire imbaraga z'Imana in the name of Jesus Christ. Ndatura ibihe bisha ku buzima bwawe, ndatura ibihe bisha ku buzima bwawe, ndatura ibihe bisha ku buzima bwawe. Imwemu yo gusenga iragufashe, imwemu yo gusenga iraguteye, imwemu yo gusenga ikujeho mu izina rya Yesu Kristo. Imwemu yo kuramya Imana ikujeho, imwemu yo gusoma ijambo ry'Imana ikujeho mu izina rya Yesu Kristo. Imwemu yo kwiriza ikujeho mu izina rya Yesu Kristo. Akira imbaraga z'Imana, akira ubushobozi bw'Imana, akira kunesha kw'Imana, akira ubutsinzi bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Ibyaha byagutsinda ndabitsinze mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Gendera mu butsinzi, gendera mu mbaraga z'Imana. Imana ibagire neza kandi Imana ibakomeze. Mwarahezagiwe. Shalom, shalom. Haleluya.